Gisele Pesci si è quindi andata a fare Introduction you bishop ari kumwe na Ivanage umva risawa ntakibazo pe urishimye se ndanezerewe byatari kubera iki kakunganya kiriye ntago ari bisanzwe iyi minsi ariko ntago abantu bari kukubona bite amakuru ya kwindika ari nk'inyara nawe wiruka muri Miss Rwanda atari kubona cyane aho hanze bite amakuru ya kuba hehe inyuma y'irushanwa ndaho ndamahoro nyuma y'irushanwa koze imishinga yanjye kuko nari narayisezeranyije abanyarwanda kugera igihe twari twaragenye kirarangira nkomeza amashuri ndarangiza ubu ndakora yego uruganda rw'imyenda ari narwo iyi ngiyi nambaye ukora mu ruganda rw'imyenda imasoro yego ukoramo iki ushobora gukora imyenda dukora imyenda wowe ukoramo iki njyewe nkora nkora nka personal assistant wa director w'uruganda ariko by'umwihariko hari gace niba nakita gace cyangwa se brand y'imyenda nshyashya igiye kuza yanasohotse deja yitwa Asanti. Asanti rero ni marque y'imyenda sinzi uko nayita mu Kinyarwanda ni ubwoko bw'imyenda ni ikirango cy'imyenda yitwa Asanti ariyo iyi nambaye izafungura na hano mu Rwanda deja amaze gufungura mu Bwongereza ariko imyenda ikorerwa hano mu Rwanda iba yarakozwe created ba designer bayo ababa barayihanze ni abanyafurika n'ibyayo byose ibitambaro ibiki byose ni byo muri Afurika iri rero made inspired and inakorerwa hano mu Rwanda and sourced in Rwanda in Africa nakunze koto yayo ndi kubona isa nkaho ikomeye mu koto iyi koto iyi tissu igitambaro cyavuye muri Egypte iri jisho niba narigita nk'ijisho ni ikirango cyangwa se ni ikirango cyo muri Ghana muri Ghana nayo isuka ya mapiramide oya ni muri ikirango ni kijya kumera nk'ijisho ikaba yana designinzwe n'umunyafurika nabo dufite aba designer niba ariko nabi nabo turabafite mu bahanga mu bahanga dufitemo umunyarwandakazi witwa Mutoni Grace ni umwe mu bahanzi bacu ariko nabyo aba designer mu bahanga iyi myenda ubu muzasora rero none mu marketing cyo mu Rwanda tuzafungura muri uku kwezi cyangwa gutaha gukurikiraho nibwo tuzafungura iduka hano mu Rwanda ariko mu Bwongereza ryarafunguye already tuzanarifungura tuzanarifungura no muri Afurika y'Epfo mbere gato yuko wenda tuza kuba dukomeza no kuri izo ngingo zitandukanye kugira ngo tugire icyo kintu tuyivugaho ukomeje ukantu ka fashion dore yuko ari nabyo ukora mu bintu by'imideli kubwo wabona bihagaze gute abakora imideli mu Rwanda bimeze bite isoko ryaragutse ku bwanjye mbona bitera imbere mbona bitera imbere iyo tugenda tugira mbega mu marike twavuze ko ari ibirango ikirango iyo tugenda tugira ibirango bitandukanye ibirango by'imyenda byinshi niko birushaho kuba byiza nako turushaho kugira inganda turushaho kugira abafatanyabikorwa batandukanye bagenda babikora ibi byose mu kubigeraho hari aho irushanwa rya Miss Rwanda ryagufasha kugira ngo ugereho mu kuba nyina muri post gere muri aka kazi Miss Rwanda hari icyo yagufashije mu kugaragaza kugira ngo ugere ngaho Miss Rwanda iramfasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi ishobora kuba atari yo director wavuze ngo wagiye muri Miss Rwanda ubona akazi runaka ariko muri Miss Rwanda ni irushanwa ryiza rigufasha barakwigisha kwigisha kwitinyuka kuvuga imbere y'abantu bakaguhuza n'abantu batandukanye
bagutera imbaraga niba baguhuje n'abayobozi batandukanye b'igihugu cyangwa se abantu bafite ikintu bagezeho bakagutera imbaraga ariko n'ubundi bumenyi ubumenyi bwose mbega babukoraho muri rusange buryo rero Miss Rwanda sinavuga ngo iki kintu cyanjyanyeyo ariko mu buryo bumwe cyangwa ubundi cyo iba bifite ukuntu byagufashije ni nk'ishuri yego ushobora kubutumva ari yombo ubona ko irushanwa ridahari muri iyi minsi wenda turizagaruka igare cyo ariko ntago amakuru aramenyekana yabyo njye mbara rya rushanwa ryiza ryafashaga abantu b'abakobwa gutera imbere yego so ibyo ni ibyo bihari wenda duhereyeho ariko si byo byo kuri twagutumiriye cyane nuko nabyo bidufashije kugira ngo tubashe kumenya amakuru yawe ndetse n'ibindi bijya mbere duherutse kubona amakuru y'uburyo ugiye kuba umunyarwandakazi wa mbere ugiye guca agahigo ku kwitabira amarushanwa ku isiganwa ariko hakoreshejwe imodoka abantu bazi nka rari cyangwa se kose ubwo ndagira ngo twinjize muri ibyo bintu bite Queen Karimpinya Miss watinyutse ute kuba mugiye muri rari ya bintu uko bitinyitse mu kanya ifoto yibuze yari yibukanse utinyuka kuko ndibuka last year umwaka ushize wari nabwo wari wagiye muri dadi ariko utari mu drive usa nkaho ureba ku kuri map iyi nshuro none uzaba uri drive byaje bitubanza twinjize introduction ya uzaba uri umushoferi utwaye hari ba mutwara manuel naba ari ama automatic kubera muri bashyaboka rari ni isiganwa ry'imodoka ukuntu naritangiye natangiye ndi co-pilot mu kinyarwanda ubwo niba nabyita umwungirije utwara umushoferi wa mu kinyarwanda ngo ni umuyobozi w'imodoka umuyobozi w'ikinyabiziga umuyobozi w'ikinyabiziga kugira ngo watangiye urumwungirije ku bantu bakurikira rally baba ari abantu babiri bicaye imbere uri ku ruhande rundi usa nkaho ari kureba map control n'utuntu ngo twinshi ntabwo ushobora kugenda urumwe mugenda muri babiri wowe watangiye noneho urumwungirije natangiye ndi umuyobozi wungirije umuyobozi w'imodoka ubanza natubwira uburyo ugenda urabimenye kugira ngo ujye kwitabira ugire n'umwanya wo kugeraho kuba umuyobozi wungirije ukuntu byatangiye rero nari nasohokanye n'umuryango nuko duhura n'umukirari Yoto Fabrice ari nawe nari imbereye uwungirije umushoferi wungirije nuko duhuye turaganira baramubwira ngo ntwara moto ntwara moto ntwara akamoto ati none se ubu ntiwaza ukazagerageza gukora rari ndambwira ntabwo mbizi ariko naza nkagerageza nini wabishobora se simbizi nabanza kuzana rero urumva nta kibazo ntabwo wagira naza nyine nkagerageza nabona nta kibazo nkabikora nuko nagiye bari bateguye irushanwa ariko ryo ryateguwe n'abagore nicyo gihe na Dididor yakinnye n'undi mudamu ntibuka izina rye neza natangiye mbega muri 2019 ari ukugerageza ari ukureba wabikora nabikora tubigerageze nta bwoba se wumva gufite rega hari gutinyuka ikintu ari gukora ariko ufitemo ubwoba muri wowe oya ntabwo banagize iyo uri umushoferi wungirije nta ubu akazi k'umushoferi oya ugafite nyine ko kuba kagutera ubwoba uba ufite kenshi ahubwo ntabwo ubona umwanya wo kugira ubwoba kuba ufite akazi kenshi ntabwo ubona umwanya wo kugira ubwoba none se kwibuka urugero ukuntu byonyine nuko turi kubona ku mashusho hano ukuntu tubona izi rari kubona amakuru kuzi imodoka ziba zibukana ziba zisimbuka noneho mutanakorera n'ahantu hari umuhanda urigariye ibintu ni gute utagira ubwoba bwabyo sekirite yuvuga ngo iyi siporo ugiye kuyitabira mu by'ukuri wari ukuye icyo kizere ibintu byose ni ukugerageza Cedric uragenda ukagerageza wabona nta kibazo ukabikora so ubu munsi wa mbere uragiye uratinyutse na twari tugeze urumva gumeze ute noneho ushyira gutinyuka uyu mukino nibitangira narebye nyine ukuntu bimeze ukuntu bitangira ukuntu mujya mu byo bita reconnaissance kwiga imihanda muzanyuramo ndeba organization yose ndeba ukuntu
bisabira mbega kwitanga bidicyuya ukandika ugahindura mbona ibintu byiza ko hari umuntu ushaka kubidukurikira muri kano kanya ushaka kwibaza uti kwinyira yaciye muri izo nzira tuzi ko kwiga imodoka mu zunsanzwe hari etape unyuramo provisoire wayibona ukajya kwiga imodoka kuri Lali ho kuko tutatona imodoka zihuta cyane ntarindi shuru ucamo umuntu wese uzi imodoka nkawe wari usanzwe yizi biramworohera guhita yayijyamo cyangwa harandi harundi umunyarwanda gutwara kuko twari turi kuvuga ku gutwara ntangira gutwara ntangira nibingi bimubona hangaha n'imyitozo ubuze imodoka bisanzwe kuko kugira ngo ube umushoferi wungirije cyangwa se umushoferi driver cyangwa ko driver ugomba kuba ufite permit nicyo ni nka nk'intangiriro noneho rero iyo ufite permit ugashaka noneho ugashaka kuba umushoferi ugomba kuba ubizi ukagerageza kwihuta ngewe by'umwihariko nakoze imyitozo kugira abatoza barantuza kuko ntago biba bimeze neza nk'imihanda isanzwe kuko ibinyerera n'imodoka bifite ingufu ntago biba bimeze nk'imodoka zisanzwe kumwe wihuta mu muhanda n'imihanda ibinyerera iyo haba hari amahirwe make ko ushobora kugwa niyo mpamvu rero uba ugomba kwitoza kenshi uvuga ngo buriya izi modoka tubona ubundi mu muhanda ziba zigenda zinyerera oya mu mihanda y'ibitaka buriya twitorezamo kubera ingufu kubera ukuntu bikoze ni ya siporo nyine no mu mihanda ya laterite iranyerera rero uba ugomba kumenya ukuntu mu kinyarwanda sinzi uko wangaje amavitensi n'ukuntu yahindura bitewe n'aho ugeze yego ibyo byose uba ugomba kubyitoza zitandukanira ese n'izindi modoka zidusanzwe tubona twese dutwara tugendamo izi modoka za ingufu aba ari imodoka za siporo nyine hari ibindi bongeramo mu buryo wenda vuba ati moteri yayo niba yindi isanzwe ipima ibiro 300 iyingiyi ishobora kuba ipima 300 ni ibintu mekanike cyane sinabasha kubibasobanurira ariko ni ingufu biba bita cyane cyane ni ingufu za moteri n'ukuntu imodoka iba imeze nanjye buriya urugendo ruba rutangiye uri asisitenti wa dirayiva umufasha mu kuyobora ndetse no gutwara ubu nyine inshuro ya mbere ugiye gutwara muri dadi bimeze bite ubu nawe ugiye gutwara hari umwungiriza wawe nawe ni umukobwa oya ni umuhungu yitwa Olivier Ngabo asanzwe ari niba nabyita umukanishi mekanikisi amaze n'imyaka myinshi ari umushoferi wungirije umuyobozi wungirije kodirayiva kopayiloti yego ubu niwe turi no mu kanya tuvuye ku muvuye kureba uko ikibuga kimeze muri rekonesanse tubwire rero ukuntu biteguye tubwire ukuntu ibyo byose turabisobanukiwe ku mwenda biba bimeze ariko si wowe witeguye ute noneho nka mukobwa kirimo mbere hari ibintu abantu batari bakwitezeho bimeze gute muri uwo mutima wawe uvuga ngo ugiye kujya mu isiganwa njyewe ndanezerewe iyo watangiye deja kuba umushoferi wungirije ugatangira ugakina ubwa mbere ugakina ubwa kabiri ugakina ubwa gatatu uhita utangira kugira inzozi noneho zo kuzatwara ubu rero ni nk'aho inzozi zanjye ziri kuba impamo ndanezerewe ubu ntabwo ndabyumva uburyo ko ari ibinyazatwaye ndikumva uburyo azaba atwaye rira bihanda none nyerera confidence kabisa urumva muri wowe zihari zihagije ku buryo umuhanda uzakonsura kuko urumva niba ari imodoka iba iremereye kandi no mu muhanda unyerera cyane urumva ko bigoye ko niyo mpamvu nyine haba iki kintu cyitwa reconnaissance mujya mu mihanda mukayandika mukayiga mukamenya ahari umuhanda mubi mugendamo gahoro mukamenya ahari umuhanda mwiza mwihuta mukamenya amakorosi niba ari se rikase cyane niba ari kase buhoro nicyo cyiza cyabyo mujyayo mukabanza mukanyura mu mihanda mukayiga mukayandika ku buryo noneho kuyinyuramo wihuta uwuzi ntago biba bikomeye so kwira ni siporo imeze ite iri siganwa ni siporo iteye ite abantu bajya bakora siporo ihenze y'abakire abantu bafite amafaranga kuri wowe bimeze gute iyo umuntu muri siporo imeze ite ikintu cya mbere mbona ari siporo nziza ni siporo no mu buzima busanzwe yagufasha ni siporo iri isabira deja
umubiri wawe kuba witeguye ni sport isaba ingufu isaba gutekereza isaba uraruha by'umubiri ariko karuha nibyo mu mutwe nibyo mu mutwe kuko ugomba kureba umuhanda ukareba uko kuri bwangaje vitesse kandi mu gihe gito kandi mu gihe gito ni sport mbega navuga ndashaka kutubwira rero nk'umukobwa tumenyereye ko igitsina gore ari abantu by'ukuri ibintu nk'ibyo biremereye iyo usaba imbaraga nyinshi cyane mu buryo bw'umubiri mu mbaraga mu buryo bw'ibitekerezo mu mutwe ntago ari ibintu wavuga byaho cyane icyo kintu kiri buze kukunaniza uko wabonagamo inyungu cyica byatumye bikunda nk'uko natangiye mbivuga ntago watinya ikintu utanabonye utanagerageje ni muri urwo rwego rero urabanza witinya kukubwira kuko urumva turi gutinya turaba n'abandi badukurikiye ariko wowe ni iki cyatumye nuko nabigerageje narabikoze mbona nta kibazo yego si dia sigera nditinyuka kabisa nangiye kubigerageza nyamukire yose yaba mu hantu umva ko nyine ni ibintu nyine nk'ibisanzwe n'ibindi ngimpanuka ubona zino modoka zigaye zirega umuhanda zuri mukingo ziragura yego ibyo izo nizo nakita ngo risque z'umukino ni nkuko waba uri muri football kiruka bakakuvuna ntabwo ari ibintu biba byateganyijwe ngo uraza gutwara ugwe aba ari accident uyu mukino wakumara iki kugera kuri ubu ngubu umaze kumara iki muri wowe maze kukubakira iki uyu mukino umaze deja ni nka sport nk'izindi uko uwukina niko wunguka byaba ari mu buryo bw'umubiri cyangwa se mu buryo bw'imitekerereze ariko by'umwihariko nka sport zose zindi biguhuza n'abantu birakwagura mu buryo bumwe cyangwa ubundi hari ikibazo Cedric yigeze gukomoza ariko nangira ngo ngaruke hari ku mundi naba ngo nka Lali yavuga benshi batekereza ko ari umukino w'abakire ubundi bisaba iki nka ubu ngubu uburyo urimo football tuzi ko wenda ushobora kuba ufite utugodiyo twawe ukajya gukina ufite udusokisi twawe konsheshoke waba ufite n'akaboro k'akarusho ku bwawe ujyamo wari ufite ibikoresho cyangwa ubisangamo bigenda bite ku bikoresho kuko tubona imodoka hari umutigondira imodoka uyu munsi wa none noneho ushobora kuba niba ari n'imodoka bisaba guhindura ishobora kuba inahenze bimeze bite ku bintu umuntu abona by'ibikoresho wowe wagiyemo ufite ibihe byabimeze bite kugira ngo ukine waba uri umukopilote cyangwa uri umupilote icya mbere ugomba kwiyandikisha muri federasiyo ya muri RAC ni uko kugira ngo wiyandikishe rero baguhe lisansi barabanza bakagukorera bakamenya ko ubuzima bwawe buri amahoro medical check up y'umubiri wose bakamenya ko ureba neza bakamenya ko utarwaye mu mutwe bagakora medical check up yose ukayitanga ikindi ugomba kuba ufite permis birumvikana hari n'amategeko n'amabwiriza byose bikurikizwa federation itanga noneho bakaguha lisansi nyuma ya lisansi rero niho menye igikurikiyeho niba waba ushaka kuba pilote niba ushaka kuba kopilote hanyuma ubwo ufite imodoka ukazana imodoka ya siporo nayo hari amategeko n'amabwiriza ko bazikorera check up nazo imodoka zijya muri controle technique hari ukuntu imodoka ya siporo iri bukenera ari igomba kuba imeze ntago wazana imodoka iyo ariyo yose hari imodoka za siporo ni iyi controle technique isanzwe cyangwa ni iyanyu ubwanyu nk'abayikina ni controle technique ifite amategeko yayo aturuka muri federation ya automobile ya international ubwo niho ibasha kumenyereza aho ngaho urahageze ibyo byose byo ngombwa byuje ariko se iyo ekipuma iyo modoka wowe uyifitiye nka hakwini kabisa kuri wowe uti team yacu irayifite muri hari team team yacu ifite imodoka ubarizwamo ifite imodoka ese hari amakuru yenda ushobora kuba uri muri federasiyo byose amakuru nawe ushobora kuba uyazi imodoka iyo ari yose ushobora kuyihindura ku buryo yakina rari amavatiri niyo mvuga ibyo biri tekinike cyane ntabwo
ntago nabasha kubisobanura wenda mwazatumira aho muri ha ibaso cyangwa mechanics yumva doke mbere yose kwa yacu narari ibyo ntago nabisobanura uje zikiri giye cyo kibintu bya gucalenjinze ku buryo utumvaga neza mu gihe wa gutegura kwitabira ku kujya muri lari ari ibintu byize bicanga ngiye kubira bibi urabanzuka sinzi naba ufite video ushaka uranagonga ukagonga ibitu eh hariyo nigeze kubona ngo wanaguye eh uragonga eh bon ndumu shoferi wungirije icyabanje kungora nuko soma nanareba ibyo ndi gusoma nanavuga icyarimo okay ni kuvuga ngo wowe nka Cedric ubutwaye njyewe ndi kukuyobora nkakubwira nti ugiye gukomeza metero ijana urahita ukata iburyo dogre 190 nukuvuga ngo ni ikorose rikase cyane ubwo njye ndi kubisoma ndi no kubivuga ndi no kubireba ko ibyo ndi kuvuga ari byo aribi ibyo ni babigira ubibi mu shingano zo yabiri mu shingano ufite kugira ngo ubivugire rimwe unabireba binona nini ndo kwihuta ari no kwihuta anakubaza ati harakurikira iki ibyo uko mu kino buryo kimwe je na uganze ko umuhanda yintu ubona ababubona ariko bagomba kumenya harakurikira iki niririya hari igihe ubureba imbere ukabona hari korosi ariko ugomba kumenya iryo korosi rinakase cyane rikase buhoro kugira ngo amudodani se ririmo amabuye se rihahita hamanuka ibyo byose bagomba kwita kubimenya kandi wowe ugomba kumubwira mbere y'igihe ho gato mbere yuko ahagera kandi uri kubireba ngo urebe ko ari nabyo unavuga uvuza kumuyobora ariko uvuga cyane ibyo byaba ikibazo bwa mbere ba assistant bimeze bite umwana yabaganga kuko mbese ngira amatsiko niba urumva ni ubwa mbere wari ubigerageje uri kumva urugendo wakoze rwagaragaza gute ntabwo twabaye ba nyuma kubera njyewe cyangwa se kubera we cyane se wamuyoboraga kubera imodoka yarapfuye rari ni umukino uri uba ufite ibintu byinshi njye mwa mwateguye imodoka muri mu gihe muri gutwara igapfa wenda se boite ikameneka cyangwa disike ikava cyangwa se ipine rikavamo usibye ko ipine ryo mushobora kurisubizamo ibintu ikintu cyose gishoboka ipine rikavamo ndetse imodoka ipine rikapfumuka niba ari ugupfumuka cyangwa se parabrise mugakubita nko ku ibuye igakubita ikameneka nk'ibyo byose ni ibintu hari ibintu wowe n'umushoferi mukora bishobora gutuma muba ba nyuma nk'uko twababaye ariko hari n'ibintu biba bitabaturutseho icyo gihe rero icyo gihe byari imodoka yacu yagize ikihe kibazo ni boite ndumva ari boite ya moteri rwose ubundi iyo mubaye ba nyuma nk'uko muba ba nyuma bwa bwa mbere ugiyemo wungirije wese wowe wungirije yabaga wakazaho imbere yo kumwungiriza yaratsindaga yari uwo nawe nungirije yoto Fabrice yari umusha yagiraga imyanya myiza cyane cyane nko muri demidiseti ndumva yarabaye wa kabiri ntabwo nibuka neza ariko nyuma y'imyaka ibiri demidisinefu nyuma y'imyaka ibiri demidisinefu aramwungiriza ahita abohanye ntabwo yari kungaya kubera ko ntabwo yari njyewe iyo tuba twakinnye tukarangiza amasiganwa nta modoka nta kibazo yagize tukaba ba nyuma byari gushoboka ko ari njyewe cyane cyane kubera ko ari njyewe wenda utari ufite uburambe none se kuriya tubona imwe iri imbere indi iri inyuma ubundi niko ziba ziri kurushanwa icyo ni iminota kuvuga ngo babara ni ibirometero tuvuga umunani bavuga njyewe nawe ikipe yacu turatwaye tuyikoze mu minota ibiri wowe na Ivan mukoza mu munota umwe undi n'undi ni iminota noneho bakaza kuyiteranya iyo minota bakareba akoresheje iminota mike niwe uba yatsinze ni ukuvuga ubu ngubu mu rwanda imodoka igenda ari yonyine kuko cyangwa zigendera rimwe bashyiramo iminota agenda iya mbere bagashyiramo iminota runaka akagenda iya kabiri bagashyiramo iminota runaka noneho gusa igihe babakoreye retour mo ba nyuma barinze banayikora si ku modoka yaguye aho ngaho ni uko murahamagara mugahamagara ubufasha bakaza bakayipakira burekidawuni iyo modoka bari kuzidukora aho magana arindwi ariko nyine aho yapfiriye muhamagara ubufasha kugira ngo banayikure mu muhanda kugira ngo abandi bakomeze bananyureho hano ndimo ndayibona nk'abagenzi batwereka umwe mu mashusho rwose unambaye pirime
n'imyenda yabigenewe ariho ari twagize umwanya uhambaye ariho wanyuma biterwa n'ikintu kuba abana b'abakobwa batitinyuka bataraba benshi mu mikino nk'iyi ngiyi hari icyo ubona se hari abakobwa benshi tuzi amazi bafite amapermi azi gutwara hari icyo mu by'ukuri ubona bashishikariza mu kuba baba nabo abagukurikira cyangwa se abafatanya nawe mu kwitabira umukino hari ibyo ubona mu abakobwa babuzamo turetse na rari ubundi siporo aho iva ikagera ni ikintu cyiza icyo navuga rero ni uko buri muntu wese nukureba ikintu ashoboye ikintu ashoboye ikintu akunze ikintu yumva yajyamo neza cyangwa yafitingamo akaba ari cyo akurikira ko ushobora kuba uzi koga neza wenda njyewe nta undi azi gukina umupira rero siporo iyo ari yo yose nashishikariza abari n'abategarugori kwitabira siporo by'umwihariko yo rari karibu baza bakagerageza yego n'umukino mwiza rwose ufite ababyeyi ibyo ari byo byose ubundi bageze nkongerera ati umukobwa wacu nk'uko abyara ibintu agiyemo nta mpungenge ku muryango kugira ngo ubone n'imiryango idukurikiye nayo ikore icyo kintu nibaza ko na papa nkurikiye yego cyane cyane nka mama niwe yagiraga impungenge ariko mbese ntabwo uba ufite bumva nta kibazo mbega bo impungenge zaba ari uri kubikora ubikunze ubishaka ntabwo ari presha cyangwa se abantu bagushyiraho igitutu ubikoze ubikunze ababyeyi baragushyigikira njye barashyigikiye ahabwiye ndatangiye ndabikunze mbona ari byiza binyungura iki n'iki n'iki ababyeyi bati tuguhaye umugisha uzaba urimo izaba ryari rero kugira ngo n'abadukurikiye bifuza kuzareba iyi rari bazaze bazi ko kwinjira ari nk'inyari irimo aho ngaho niba hari n'uburyo bwo gushyigikirwa bubaho bamushyigikiye wenda na plaque cyangwa imibare uba mwamwamwe bavuga ati ntuciyeho noneho rari izaba iyi weekend izaza tariki 26 24 na 25 kuwa gatanu kuwa gatandatu no ku cyumweru izatangirira Kigali Convention Center hazaba super stage ho abari ukwiyerekana imodoka zicamo ziyerekana kuri Kigali Convention Center muri kaburimbo niho tuzatangirira oya ntabwo bisanzwe ziba ari nazira n'ubundi mukoresha muri rari cyangwa kuwa gatanu bizatangira amasaha ya nimugoroba rake izabimenyekanisha amasaha ntabwo nzaharyama komeye cyangwa mwisangura muzi kuhita ukomereza urumva amasaha nimugoroba kandi uyivamo saa 10 n'ubwo uterekeye uzansangayo nzaba na hanyuma kuwa gatandatu tuzakenera i Bugesera ni mu mihanda ya Gako hirya hazaba hari abantu bashinzwe kuyobora abantu baje kureba rari bizabera i Bugesera no ku cyumweru nuko tuza amasigana azarangirira Kigali Convention Center nanone niho hazabera closing ceremony ubu uri kwiyumva tewe wowe noneho urumva witeguye umurimo kabisa ku uyu mwanya ku buryo urumva bizakorohera iyo urebye n'imyitozo y'abantu cyangwa ntabwo wamwemerewe kureba bagenzi banyu bakurikirana kuri ku ma reseaux sociaux ku mbuga nkoranyambaga ababipositinga ko hari abantu batabyerekana ariko icyangombwa ni uko wowe n'ikipe yawe mukora ibishoboka byose ese ikipe wari ukikomeza nka ekipe yacu itsinda ryacu twagerageje kwitoza tunyura mu mihanda turitoza bihagije dutegura imodoka kuko nacyo aba ari ikindi imodoka iri gutegurwa nicyo kintu mushobora gukora nicyo muba kari iminya rari timu yakomeje kuvuga kuri ekipe mu marari mwese baba mufite amakipe ni bangahe kuko wenda umuntu ashobora kuba yose ni ikipe isanzwe tubona tumenyereye iba igizwe n'abantu bangahe bakora iki ababa bari niba nabita ngo main ni pilot na co pilot njyewe n'unyungiriza hanyuma tukagira itsinda ry'abakanishi muba mufite abakanishi babafasha ko nyuma munyuramo
mwiruka ba special niko tuyita narangiza mukaza kugira ahantu mugirira assistance assistance y'imodoka ibyapfuye byagize gute byose bakongera bakayifixa neza bakongera mukiruka ibyo naryo bari itsinda rero mugomba kuba mufite kandi naryo mu mukorana mukagira n'aba team managers n'aba irindi tsinda rya yose cyangwa team ya yose navuga ngo iriza bakuwegura kwa gatanu kugeza ku cyumweru n'iri n'aba driver mu Rwanda gusa cyangwa irimo n'aba oya ni isiganwa nyafrika hazaba harimo aba shoferi bavuye Kenya bavuye Uganda bavuye Burundi bavuye Zambia niba mpibuka hose nabo ngaba hazaza amamodoka agera muri 2026 niba nibuka neza entry list mperutse kubona yego azaba ari isiganwa ryiza cyane ndabatumye yes hari ukuntu tujya tubona nko mu mupira w'amaguru twanabuhereyeho kare tuvuga wenda ku isezerano rya Pini ikomeza rya AS Kigali hari ukuntu usanga ikipe yitegura indi ikayireba ikayimenya ikamenya imikinire abakinnyi mu gihe gukina hari abo witaho ukabareba ukamenya imikinire yabo ku byo no gutera ubwoba ahanze ahacu yego urabareba ubunabazi ubuzi n'ibigwi byabo ariko navuga ko kuko ari intangiriro yanjye icy'ubungubu ngamije icy'ubungubu ntumbereho cyane no kureba ngiye ku giti cyanjye zitwara nti muri irushanwa ry'Afrika ntangiye no mu irushanwa rikomeye ko tugira amarushanwa yo mu gihugu mu imbere tukagira n'amarushanwa nyafrika rero nzaba ntangiriye ku irushanwa rikomeye ariko ubu ngubu icyo nzaba ndi kwibandaho ni turakina nk'ikipe yacu turangiza umukino kandi turagerageze kuza mu myanya y'imbere hari abandi bakinnyi b'abakobwa barimo kuri inshuro bazaba barimo yego harimo umunyakenyakazi witwa Maxime ni umukinnyi we nyafrika uri ku rwego rwo hejuru ukanze rero umunyakenya Maxime nawe yego harimo n'undi mudamu akinana n'umugabo we bava Uganda ariko wazaba ari umushoferi wungirije ariko umukobwa we mu myaka Kenya n'umushoferi yego ubwo niwe mushoferi nawe yego niwe yobozi w'ibinyabiziga turimo turagana ku musozi ariko uyu mukino rero kugira icyo ugira n'abanyarwanda mu kuzawukurikira iki kuri ku mutima ibyo ari byose mu kugushyigikira naho washobora kubona amakuru rwose agendanye n'igihe uzawitabire ku wa gatandatu no ku cyumweru bigifuza yego tuzakomeza kubicisha ku mbuga nkoranyambaga cyane cyane federation hari imbuga nkoranyambaga za RAC n'ibitangazamakuru nka gutya mwatwakiriye ariko nkuko nabibabwiye irushanwa rizatangira ku wa gatanu tariki 2026 rirangire ku cyumweru tariki 2025 ndabatumiye rero muzaze mudushyigikire cyane cyane nk'ikipe yacu intego yacu ni ugutsinda ntabwo wagenda ntakakubajije mu Rwanda muri timu zingahe nimwe muzamugara u Rwanda kumva ni irushanwa nyafurika oya ntabwo ari twe twenyine byansaba kureba neza ubu ngubu nzi ikipe ari Jean Carlo hakaba Gakwaya Claude hakaba Christian Kanangire akaba twebwe ikipe yacu urumva ko ni menshi imamu nari mbivuze nuko nibaza agati yanjye ni kari iminyi ishobora kuba kuri iyi nshuro dufite abakinnyi bakomeye mu Rwanda bari nabo ku rwego rwa Afurika nk'uwo Jean Carlo nk'uwo Gakwaya Claude n'abakinnyi bakomeye bo baba bafite n'itsinda bari guhataniramo yego haba harimo n'amatsinda atandukanye ubwo ari muri iyo tsinda ni muri Europa za Confederation uzaba uri muri Zirigi cyangwa uzaba uri muri Confederation ni nk'icyiciro cya kangahe kuko urumva wenda ubwo niwe ngo wakomeye ni nk'umucyambere wenda wowe ni nk'icya kabiri nabyo biba bijya kumera gutyo ariko ni RAC ibikora niyo ibashyira muri ibyo byiciro ubu ngubu nibwo bwa mbere ngiye gukina ubwo uzakimenya wakoze cyane izindi gahunda se zindi ufite ni izi yarari ndetse na moto wasubiramo bimeze bite kamoto washaka gatwara iya kamoto ndagatwara kuzi ngo bayipiye se wirungi ni gare atwara yego
Oya kera kama tu lajaga tukua ni mizi. Yego ndaga tukua. Oya ndaga tukua. Niko njenda. Yego. Niko njenda wa? Ese kwa watu waga hii. Ye hini. Hini alo. Kwini njenda kukamoto. Naka kaske gose. Kasi njua wana karifta. Yego. Hei. Kwa jira hudu. Yego. Wajwa mishu gaya wakuru moto. Ya wewe kwa ye. Oya wungu wukuko gije. Ndashimira amazi yahuye yego abo bose n'abafatanyabikorwa badufashije kugira ngo ikipe yacu ibashe kujya mu irushanwa Shimira cyane rero rwose asigaye twifuriza amahirwe ubwo twizere ko ndani kindi gihe nsinze nizamuka igikombe kizamuhera ubwo tuzayimenyeshwa tugira abanyarwanda ziti kwa gatanu ngomba kuba ndi kwa gatanu ngomba kuba ndi ukabisa kuri convention na Sandina ande kwa gatatu bishobora kugora bamwe kwa gatatu tuzareba inangiriro kandi nshaka gukurikiranya ibirori nkari ya Queen ako ntabwo ambwiye plaque ya uzawutwaye ibyo barabwira kwa gatanu iryo yasiganwa rizaba niryo badushyiraho manimero okay nibwo umenya ibyo bikorwamo hagese eh wakoze cyane rero ndatugushimire dushimire ndetse n'abafunzi ba Queen kari inkinya mu rusange namwe mvuze kumushyigikira cyane kugira ngo byinshi bazabashe kuba bigeraho kandi neza asigaye ngo imigisha myinshi izabe kuri wowe Amen. Okay. Rap City,